Kigali Kicukiro Gahanga, ngiye kubazanira ikibanza cyiza, ikibanza cyiza cy'imari, ikibanza kinini, ubuso 700, giherereye Gahanga neza Murenja, cyose mubona, kirimo iki gisigati cyose, ikibanza kinini, gifite icyangombwa cyihariye, gishaka 7,000,000, gikora ku muhanda, kwatuwe cyangwa n'iki kiva hano kikagera hiryiriya kikamanuka epfo hari hose ndagikoraho umuyo gikura ku muhanda kigasubira ruguru iriya gifite umuhanda ukinyuraho kandi munini ubona ko ari ahantu heza ubona kirimo igisigati cyose amafaranga make cyane ni iki ko giteganye n'amazu ikibanza cyiza kiri ahantu hateretse ikibanza ureba ukahita no kuba gifite viyu hakurya hakurya ni za Rwabutenge tubibutsa ko mugomba gukanda subscribe kugira tujye tubana 5 ku kandi tubahereza imari nziza mu Rwanda mu bice byose hafi y'igihugu mu ntara i Kigali hose turahababereye iyi ni imari rero wagura mu minsi mike ugahita yungukira urumva harimo ibibanza 2 birengaho ejo bundi baraje bakate site kandi ikibanza cyangwa kizagura 10,000,000 urumva rero buri kibanza kingana gutya gifite ibyangombwa birihariye ni kwa noteri birihariye rwose nta stress irimo ngo gusatuza twita tujya kwa noteri nakiri impande y'urugo muhanda turi niki tubibutsa ko mugomba gukanda subscribe kugira tubane 5 ku kandi ushobora gushyiraho imari n'uyikunda ariko ubutaha tugashyiraho imari ukunda tubagerera hirya no hino hashoboka niyo mpamvu rero kubana natwe nta gihombo kirimo.